rutagira iherezo. Zamukunda mukundwa kaze mubyumve, abababara basaba baribyo ntabwo bireba. Imbere yawe turacyagushimira yuko gahunda twari dufite guhera mu gitondo wabanye natwe wabwa icyubahiro. Umukwe n'umugeni bagomeje kubategura. Reka rero ubwo bateguriye kuba imbere yawe mu rusengero rwawe, uzubane na gahunda zisigaye kugira ngo bagume mu mutekano wawe, kandi natwe tubashagaye tugume mu mutekano wawe. Tubisabye Imana mu izina ryawe. Bimeze bite ntabwo bizatubuza kwikundanira urutagira iherezo. Ntegereje igihe nataye, nakunze benshi ariko bahebuje uburanga, indoro yawe iranyura. hanze azizane Solange wamuhaye Benimana Emmanuel. Reka Emmanuel rero agende yakire umugeni we.
wanjye mwiza, naranyuzwe pe. Ni wowe karabo nzajya ntegura iwanjye ibihe byose, nzajya ngukunda. Emmanuel, ntabwo nzi niba wicaye mu buryo bwiza, mwa bakobwa mwe naho mu mujyi mukora ibintu byose. Emmanuel ntabwo yicaye neza, murebe ko yicaye mu buryo bwiza. Turakira umukwe n'umugeni, turabakira ngo iki? Ababyeyi namwe turabakiriye, pastor ari bugira umwanya wo kubashimira, ariko turabakiriye mwiyumve mikaze mu nzu y'Imana imwe. Kandi nyuma yaho turi bwakire uduhaye isomo umubwiriza yateguye ari bwigishirizeho, niyo mugeretiyene. Nyuma yaho rero turi buze kwakira umugabo w'ubutumwa bwiza kugira ngo atuyobore mu cyigisho ndetse anakora umuhango wo gushyingira aba bombi. Nyuma yaho rero turi buze kubatangariza uko turi buze gusohoka. Imana ibane namwe mu izina rya Yesu. Twese turahagurukira hamwe, habaye hari umuyobozi w'indirimbo yaza kumufasha. Reka twese twandikiriza guhurira hano kubaha Imana dusenge. Dushimiye yuko baturindiye abageni, ukarinda umusore n'inkumi. Uyu munsi wa none bakaba bateranije hano, uhabwe icyubahiro. Turagusabye rero ngo iki ni igishushanyo twereka ubukwe bwenda gutaha umwana w'intama. Turagusabye ngo ugire imyiteguro myiza kugira ngo uzagaruka buri muntu wese azajya kwiteguye. Hagiye kuba umuhango rero wo gusezeranya, turakwinginze ngo uze uyobore, nidusaba turagushima mu izina rya Yesu, amen. Rushinga
duhurire mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 4. Ubutumwa bwiza bwanditswe bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Mugume muri nge nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri nge. Imana iri ijambo ryayo. Kanange basoze muraho mwese. Yesu ashimwe. Kandi Imana ni nziza ibihe byose. Mbere yuko cyazanye bene Imana Emmanuel abaziza Solange cyo kugirana amasezerano mbere y'ab'ijuru, Mana Data wa twese, Umwana Umwuka Wera ndetse n'abamarayika, nk'uko bisanzwe muri gahunda. Reka dufate iminota mikegeranije ijambo ry'Imana ribanze gutegura imitima yanyu, ritanga umurongo kuri iki gikorwa mwinjiyemo uyu munsi no gushinga urugo. Imana areba Emmanuel gusa na Solange, ahubwo natwe ni umwanya wo kugira ngo tuyatege amatwi, yongereye kudufasha muri ya masezerano natwe twakoze, twaba twarayakoze tuje mu rusengero cyangwa se bitananabaye, ariko ndibwira ko amasezerano makuru abanziriza ni yose ni amasezerano aba hagati y'abantu babiri ubwabo, nta n'undi muntu uhari, yuko ubwabo bahisemo yuko bakwihuza maze bakarema urugo. Ni ngombwa rero yuko duhora twibuka ko ayo masezerano yabaye. Se hari ubaka urugo ayo masezerano atakoze? Guterura biracyabaho? Tubyiruka hari aho twagirukiye, hari aho twagirukiye bategeraga umukobwa mu nzira, nuko bakamutegura ukumva induru zivuga. Mutega amatwi ku mirongo tugiye gusoma. Badusomeye ku murongo wa 2 w'igice cya 15 cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Hari aya magambo:
mugume muri iki nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri iki. Murongo wa 12. Ibyo bibategekeye kugira ngo mukundane. Ibyo bibategekeye kugira ngo none tugarutse ku murongo wa 4, niko namwe mutabasha nimutaguma muri iki. Bivuze ko ibyo tutabasha ari ibihe dukurikije imirongo tumaze gusoma. Bivuze ko ibyo tutabasha ari ibihe. Yago wongere utega amatwi. Mugume muri iki nanjye ngume muri. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri iki. Niko namwe mutabibasha mutagumye muri iki. Ibyo bibategekeye kugira ngo mukundane. Niko namwe mutabibasha mutagumye muri. Ibyo mutabasha ni ibihe. Nibyo nasora. Ibyo tutabasha cyangwa se ibyo mutabasha ni ugukundana igihe tutari muri Kristo. Nta kwihangana igihe cyose haba ari nta rukundo. Ndebwira ko twese tubyemeranya. Iri jambo rya mbere rikoreshwa hagati y'umuhungu n'umukobwa iyo bajya kumvikana ko bagiye kubaka urugo. Ijambo rya mbere rikoreshwa ni ndagukunda. Soraje iryo jambo Manuel yarikubwiye yarikubwiye niko Imana iryo jambo Soraje yarikubwiye n'abandi twararabwiraga. Ariko ikibazo niko bikiri. Navuze ko hari ikibazo cyo kwitiranya ijambo urukundo. Hari ikibazo cyo kwitiranya ijambo urukundo. Ubundi tubwirwa yuko hari urukundo umuntu akunda ariko urwo rukundo rukaba rushingiye ko uwo muntu hari neza yagejeje yakugiriye, ukumva umutima wawe ugejeje, umutima wawe uramukunze uko yakugiriye neza. Tubwirwa ko hari urukundo umuntu akunda kubera ko uyu muhuje amaraso, ni murumuna wawe, ni mukuru wawe,
hari igihe birangirira. Iyo umuntu mufitanye isano wenda akagira ikintu mutumvikanaho, ntabwo uti wibane nanjye nibane. Iyo umuntu amukunze kubera ko munyuranije igitsina, ukamukunda ko akiri muto, uko imyaka igenda agenda akura, niko yasubikoza kubaho. Hari aho umwitekereza ukabona yageze uruhu rwari kuja. Ntabwo rero icyo gihe urukundo rugeze, ntabwo rukomeza. Niyo mpamvu duhamagarirwa kugira urukundo rwa rundi rw'Imana. Ko tuzabamenya rwa rukundo rw'Imana nirwo dukwiriye gukundana hagati yacu abashakanye, yewe nirwo dukwiriye gukundana hagati yacu abavandimwe, nirwo dukwiye gukundana hagati yacu n'umuntu uwo ari we wese. Ni rwa rukundo rw'Imana, kuko urukundo rw'Imana rufite imiterere yarwo. Rwabarira byose, rwiringira byose, kandi rwihanganira byose. Niyo mpamvu nababwira amagambo Ellen White ngo hatabayeho kwihangana ngo habeho n'urukundo, nubwo abantu baba baranyuze ku murenge, nubwo abantu baba baranyuze hariya mu miryango, nubwo abantu baba baranyuze ahangaha mu rusengero, ariko ntabwo izo mbaraga, ngo nta mbaraga mu isi zishobora guhambiranya abantu hamwe ngo bishoboke, keretse gusa habaye kwihangana n'iki n'urukundo. Abahungu cyangwa se umuhungu n'umukobwa bagiye gukora amasezerano. Nk'uko tumaze kubivuga, ni amasezerano aremereye, namwe ubwanyu nibwira ko atari bwo bwa mbere mubyumvise. Ni amasezerano aremereye, niba tujya tutarabyitaho ariko tujye tubyitaho. Ni amasezerano akorerwa imbere y'Imana, kandi ni amasezerano kunyuranya nayo uba unyuranije n'Imana. Mbere rero yuko amasezerano yasezerano, ndasaba ko ababyeyi ba Benimana Emmanuel bahaguruka akagira icyo babaza. Ku mubyeyi, none ndagira ngo babaze babyeyi, mbese ko Emmanuel Benimana muramurekuye abe uwa Solange? Murabyemeye? Solange, ntabwo tuvuze yuko mutazongera gusura bariya babyeyi, ntabwo tuvuze yuko icyo mwabarusha mutabunganira, ariko ubu Emmanuel ugiye kubaka urugo rwawe, kandi ababyeyi bakwiriye kuguha umudendezo, yaba inama bakayikugira kuko uyibagishije.
ariko bativanze ubuzima bwawe. Uko urugo nirukunanira uzaye rukunaniye ku giti cyawe. Ababyeyi rero turabashimira, Imana ibahe. Rero umwana asoraje akagira aho ageze hariya birahenze mu by'ukuri. Imana ibamugisha ko mwabikoze, ariko kuko nyine ariko biri, umubyeyi wese yifuza ko umwana yakuba ku rwego, ariko hari igihe ababyeyi batanga batagejeje badatanze. Ndagira ngo baze ku mugaragaro niba koko Solange mumurekuriye ngo abe uwa Emmanuel. Barakoze cyane inshuti z'abana. Yewe sinzi nubwo waba utuye hafi y'iwanyu Emmanuel, kuharaza abaza bisabira uburenganzira. Warubizi uzabanza bisabira uruhushya. Ntabwo rero kubaka urugo ari ikintu kiba cyoroshye. None rero Emmanuel nawe Solange mu mwanya mugiye gukora amasezerano imbere y'Imana. Nkuko nabivuze, ni amasezerano kunyuranya nayo unyuranyije n'Imana, kandi nta mikino irimo, nuko nta mwanya dufite wo gusoma amasomo, ariko turafite muri ibi. Nta kandi kantu Emmanuel, nta kantu wumvise kavutse mu mutima wawe katuma aya masezerano tuyasezerana. Urumva rwose ukishikamye gusezerana aya masezerano, nawe urabazwa niba nta kantu kavutse mu mutima wawe kavuga ngo aya masezerano uyasezerana. Ntabwo Imana ikumugisha. Ngaho rero uhaguruke. Imana Emmanuel, nsezerana imbere y'Imana ihoraho n'imbere y'abantu bangana batya ko wowe bazizanye Solange uhereye umunsi mujyanye ngo umbere umugore w'isezerano, nanjye nkakubera umugabo w'indahemuka. Nzajya ngukunda, nzajya nguhumuriza, nzajya nguhesha icyubahiro kigukwiriye, nzajya ngukunda ngukundwakaze, uri muzima cyangwa urwaye, dukize cyangwa dukennye, tumerewe neza cyangwa tumerewe nabi, tubyaye cyangwa tutabyaye. Gusezeranye ko nta wundi mugore nzigera nguhaye igihe twembi tuzaba tukiri, nk'uko itegeko ry'Imana riri. Tuzabana iteka, kandi ngusezeranye ko ntazigera ntezuka kugukunda. Twashimira umugabo. Nta yandi masezerano mu isi afite uburemere bungana n'aya. Nawe yewe azizana Solange, nsezeranye imbere y'Imana ihoraho n'imbere y'abahamya bangana batya ko wowe bene Imana Emmanuel uhereye uyu munsi ujyanye ngo umbere umugabo w'isezerano, nanjye nkakubera umugore w'indahemuka. Nzajya ngukunda, nzajya nguhumuriza, nzajya nguhesha icyubahiro kigukwiriye, nzajya ngukunda ngukundwakaze, uri muzima cyangwa urwaye, dukize cyangwa dukennye, tunezerewe cyangwa tumerewe nabi, tubyaye cyangwa tutabyaye. Gusezeraniye ko nta wundi mugabo uzigera
muharika igihe twembi tukiriho, igihe twembi tuzaba tukiriho nk'uko itegeko ry'Imana riri, tuzabana iteka kandi dusezeraniye ko ntazigera tezuka kugukunda. mugifatanye mu biganza rero. nanjye rero ububasha mpabwa n'umuhamagaro wo kuba umugabura w'ubutumwa bwiza mu itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Ntangaje ku mugaragaro yuko uyu munsi ku itariki ya 25 z'ukwa 2024 Benimana Emmanuel ari umugabo wabazizane Solange, kandi bazizane Solange ari umugore wa Benimana Emmanuel. Ikimana iteranyije ntawe ufite uburenganzira bwo kuzagitandukanya. Fukame turagize Imana. Data twese muremyi kandi Imana yacu, tugushimiye isumbwe n'agaciro, niwe uzi gutandukanya icyiza n'ikibi, niwe uzi urukundo, niwe ufite umutimanama wo kumenya igikwiriye n'ikidakwiriye. Niyo mpamvu umuntu afite umwihariko, wamuremye umutandukanije n'ibindi biremwa, umubumbisha ibiganza byawe, kandi ubona ko atari byiza ko umuntu aba wenyine, ahubwo ubona ko ari byiza ko umugabo agira umugore, kandi ko n'umugore agira umugabo, kugira ngo umuntu abe yuzuye. Turagushimiye cyane uwo mugambi wagize kuri twe, ubishimirwe. Nubwo icyaha cyaje mu isi, ibintu byose kikabihindanya, ariko ushimirwe yuko tugifite ibihamya urukundo rwawe. Ni muri ubwo buryo rero turi kumwe na mwene data Emmanuel ndetse na mushiki wacu Solange, bagiriye amasezerano imbere yawe uyu munsi yuko abari babiri babayeho, bagiye kubaka urugo, kandi ijambo ryawe rivuga yuko abubatse urugo nta kindi kigomba kubatandukanya kibaho, usibye ingorane yabaho gusa y'urupfu. Niyo mpamvu tubasabiye kugira ngo amasezerano akomeye ariko abasezerano uzabibakomereze, kandi rwe kuzaba urugo ruzabaho gusa, ahubwo ruzabe urugo ruzabera aho rutuye umugisha, ruzabera itorero rubarizwamo umugisha, urugo ruzaba aho bakomoka bakababera umugisha, kugira ngo ndetse n'abatashye ubukwe bose n'abagizemo uruhare, igihe cyose bazajya bumva inkuru nziza z'uru rugo bajye bashira izina ryawe. Uzaturinde inkuru mbi yakurikira aya masezerano, kugira ngo kubw'uru rugo rwa Emmanuel na Solange tujye dushira izina ryawe. Bari mu isi aho bazahura n'ibigeragezo, ariko nk'uko ijambo ryawe bivuga, igihe womatanye nawe uzaba gutsinda kuko nawe watsinze. Niyo mpamvu basabiye mu mwuka wera arushe kubaho, kugira ngo
bagire ubutwari mu mitima yabo bwo kugira nyambere, he kuzagira impamvu ituma bitandukanye nawe, kuko igihe bakwitandukanye nawe byabagora kugira ngo basoze aya masezerano. Ni ukuri uzakomeze kubaha gukura mu by'umwuka, kandi tubasaba imigisha y'uburyo bwose. Bazagukeneraho byinshi bijyanye no kugira ngo urugo rwabo rube urugo rubanejeje. Uko bagusaba uzajya wumva, kandi imigisha myinshi bazabona bijye bituma bakubaha bashima n'izina ryawe. Uzabarinde, kuko turi mu gihe gikomeye kirimo ingorane nyinshi, ariko twizeye ko uburinzi bwawe buhari kandi ko ubana n'abantu bawe. Uzakubana nawe kugira ngo ndetse icyubahiro wamuhesheje cyo kuza guhamya yuko bemera yuko ari we muremyi wabo, kandi yuko urugo rwabo rushyize mu biganza byawe uzagahera umugisha. Guhera uyu munsi kugeza igihe uzamugarutse, babaye bazaba bakiriho, uzabashoboze nyagasani usanga bakigutunganya. Kandi usanze batakiriho, kuko tutazi umunsi cyangwa igihe uzagarukira, ni ukuri uru rugo ruzaboneke no mu isi nshya. Tubisabye mu izina rya Yesu. Ngabo nabonaga ushaka kugira ngo mushyire ikimenyetso, bose bamenye yuko Solange ari uwa. Mwabibonye Solange nawe urugabano ubuheta, jye nawe nakunganya, ni wowe munezero w'umutima wanjye ibihe byose bitarangira. Nzamukunda mukundwa kaze mubyumve, abababara basaba ibyo ntabwo bireba, nubwo haba ibimeze bite ntabwo bizatubuza kwikundanira urutagira iherezo. Nzamukunda mukundwa kaze mubyumve, abababara basaba ibyo ntabwo bireba, nubwo haba ibimeze bite ntabwo bizatubuza kwikundanira urutagira iherezo. Nubwo haba ibimeze bite ntabwo bizatubuza kwikundanira urutagira iherezo. Nubwo haba ibimeze bite ntabwo bizatubuza kwikundanira igihamya yuko mutakiri babiri ahubwo mubaye muhuriza yawe muzimiye muhurire huriza mujye hariya muhuri kuba urabihuje ngaho ni muhumwe. Hari ibindi muzaze kuganira imbere ko mudashaka gusezera, ntabwo mubyemeza bagenzi bawe bamwe bo bari
namwe musezere ntabwo akiri mugenzi wanyu, ntabwo akiri mugenzi wanyu. Abantu rero bubatse bari hano ahubwo mwabakira ko nimwe bagomba kubaganira namwe. Sitati irahindutse, sitati irahindutse, muze rero tubashyikirize. Murakoze korali haleluya, ndetse n'abo twafatanyije hano muri gahunda. Imana isangiza umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusabe rero umuyobozi w'itorero ndetse na pasitoro kugira ngo baze bayitwakirire mbere y'uko turatangariza ko tugiye gusohoka. Kandi pasitoro abasaba indi mugisha ku Mana. Yego. Imana narikishima, abamarayika bera baramwegeraga, bakamwenyurira atama akanezerwa, bakongera bagahindukirira na Eva, bakamwenyurira nawe akishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe bw'aba bavandimwe bacu. Haleluya. Urusobekerane rw'amajwi barusakaza muri Edeni, Adamu akareba umugeni we agashima, Imana imumuhaye. Bamarayika bera batareruya, bamarayika bera baramwegeraga, bakamwenyurira Adamu akanezerwa, bakongera bagahindukirira na Eva, bakamwenyurira nawe akishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe bw'aba bavandimwe bacu. Haleluya. Anyuze mu birushya by'isi, Uwiteka baba bugufi, nimuzakoze isoni Imana mu rugo rwanyu, muzahore muyishima. Umuyobozi wanyu ni Bibiliya, bamarayika bera baramwegeraga, bakamwenyurira Adamu akanezerwa, bakongera bagahindukirira na Eva, bakamwenyurira nawe akishima. Uyu munsi dusaba Imana ngo izitahe n'ubu bukwe bw'aba bavandimwe bacu. Haleluya. Bamarayika bera
iyi ntebe kugira ngo itaza gusaduka kandi ntabwo twifuza ko wagenderwa amaraso ahubwo turifuza ko ku buzima bwacu abana bari hano rwose batabaye inzira cy'ibyo mwihangane rwose mutubona reka umusaza abasaza bombi noneho batangira bakatuganirira ibihe byose kandi ibihe byose imana nziza niyo kamere yacu mu izina ry'umuryango ndi kumwe nayo Inosa twishimiye kuba tugeze muri uyu muryango wanyu kandi mukaba mwaduhaye ikaze turishimye turanezerewe Imana ikomeze kuba umugisha mu by'ukuri rero bwana Nsabimana Theogene mu gihe muherukiye iwacu mwaje mutugana muza mudusaba umugeni nuko umuryango uraterana maze tubabwira yuko ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10 ari itariki yo kuza tubereka umugeni none rero bwana Nsabimana Theogene tukaba rero twaje tubahetse umugeni niyo mpamvu mbere y'uko ngira icyo mvuga nagusabaga kugira ngo unyemerere umugeni wansabye kuko twaje tumuhetse hasigaye mukwereke maze urebe ko umugeni wansabye ari we ndagira ngo rero unyihanganire Bazizane Solange ahaguruke ubundi undebere ko uwo mugeni ari we ubundi ngira icyo mwongeraho cy'ubutumwa bw'umuryango ndi kumwe nayo urakoze nyakubahwa Sikasi n'ubundi abakinnye neza barongera mu by'ukuri kuko twaje kubasaba umugeni tuhana n'igihe cyo kuzamumpekera tumaze kuba abasaza ntabwo nkibasha kureba neza ndeba ibirorirori niyo mpamvu dufite abasore cyangwa se abakiri bato bafite amaso mazima ahari kubera ko ngiye ndimo kubyina mbamo nagira ngo mpagurutse umuhungu wacu arebe neza kuko niwe ugifite amaso mazima aturebere niba ari Bazizane Solange abanza ahaguruke aturebere ese wahaguruka Benimana ukandebera niba Benimana ugifite amaso mazima niwe ugomba kutubwira niba ari Bazizane koko ati twarazimaze amashyi turazishorera hanyuma yuko amajana nyakubahwa Sirasi rero burya iyo ushaka kumenya ikintu kiri mu rugo utuma umwana kuko niwe uzi kureba neza ibyo rero rwose turishimye kuko mutatuguraniye ntabwo mwabaye indyarya ngo mumere nk'aba bandi basabaga umukobwa bakamuzanira undi basaba Rasheli bakazana Leya ntabwo ibyo bintu byababayeho ntabwo mwabaye rero abanyamahugu ahubwo mwabaye abagabo nyabagabo kandi mwabaye imfura nyazo imfura zidatenguha twarateranye maze turavuga tuti umwana watubera umwana mwiza tubera imfura se Nsabimana waturutse wabonye cyangwa kumureba namurebye rwose uriya Bazizane Solange aguwe neza akoze nanjye mvuga ngo ni Bazizane ariko wabibonye umwana wacu ntabwo ajya arakara
kuna agwe neza ndabizi n'umuhungu wacu rero kimwe mu twanga cyane ni uko twakumva ko umwana wacu bamurakaje bikabeho natwe umuhungu wacu yitwa ntitwabyigeze yego rero kubera yuko igihe kinini cyane umuryango wamaze gutekereza ndetse unazirikana uburyo hano muri uyu muryango wanyu wa Emili natwe tuzi neza yuko ari umuryango ukunda kurera neza kandi utunze utunganiwe, niyo mpamvu twifuzaga yuko nk'umuryango wa Innocent twarateranye turavuga duti uyu mwana wacu yarakoze, uyu mwana wacu yatubereye umwana mwiza, turamutuma atubereye imfura, mbese muri makeya twaramureze. Nibwo hari ibaruwa twandikiye umuryango. Muri iyo baruwa rero twabandikiye harimo byinshi, harimo ariko sira yego uretse gato umwana uvuze ko mwamureze umutoza umuco, ariko burya kugira ngo tubyemere neza no kwakira abashyitsi niba azi kwakira abashyitsi rero nagira ngo bene Imana niwe uzi ibintu by'ino ahangaha, uriya yari azi ibintu by'iriya, agomba kumutembereza akamujyana ahantu hose, noneho byarangira twabona azi kwakira abashyitsi, noneho hagakurikira n'ibaruwa y'urukundo iherekeza bazizane imfunguzo akira rwose musamana. Reka mbe ndetse kwakira ndibuze kuguha umwanya azana ibyo bagomba kuzana. Isebyo aza kumenya n'ikira ibyo nyuma abana ibinyamazuru uko byamera kose babifungura mu buryo bwabyo, ntabwo ari urukoma ruba ruriho. gake rero maze wumva ibinyabazungu bikora aho batwereke uko batangiye urugo. Abana hari abakeneye gufotora ariko batabigize umwuga, ariko buriya kuri Instagram mu kanya rwose amafoto baza kuyakuraho batagombye kuvunika, si ngombwa kuko hari aho muri buyasange. Turabaha urubuga muyasangaho. Ibintu byaroroshye nta mpamvu yo kuvunika, hari ababishinzwe ndetse babihemerwa. hanyuma bene Imana n'abazizane mwitegereze uburyo bagiye gutangira urugo rushya. Barazamura mu nzira mwana ntugace imbere ya kamera, barabanza rwose barabereka iburyo, barabahereza n'ibumoso, baragarura biriya ni ikimenyetso cyo guhuriza hamwe. Hanyuma bazizane arareba aravuga ati umutware avuye mu kazi yabaye ko ntabigenzi. Hanyuma musomwe, hanyuma mubwirane umutware mwiza, icara uruhuke n'urwawe washinze. Urabibona neza cyane, mubwira ni icara uruhuka kuko ubu ngubu turi mu gihe cy'ubwuzuzanye. Hanyuma nanjye
tugura ku mugikoni ibintu bihagaze nibatambuke bakingura igikoni bajya babwira nubwo mwamutwara nta kibazo bakingura igikoni metalike zivuyeho hanyuma igikoni barakingiye urabona yegeye amasahane n'amasafuriya uko bwamera kose aka kanya birahiye nuko bene imana nazizane bafata ibikoresho byo mu gikoni hanyuma bakinjira mu gikoni bari kubisondera umuti wabo barakata umutima wahiyega umutima wahiye barawukata mukanya barakuranza ngo twoteye kurya twese mu buburo ubumwe rwose twaje yitaye ngo turekeye kugera twese ubumwe bongere batwereke uko mu rugo bagiye kujya bitwara hanyuma ati icara uvuge neza ugabura intwari kandi ufite imbaraga Emanueli wariye umugabo wanyuze akakira n'icyo kunywa umugore mwiza bitakuriga hanyuma baziza nawe ati urakoze mutware hanyuma rero umuhungu nawe tureka ngiye kubambyariye umugeni nawe ati reka ngiye kubambyariye umugabo ubwo nuko byagenze nyuma umuhango wera washyizwe n'Imana ubwo yarema kumufasha imushyingira Adamu umuhango wera washyizwe n'Imana ubwo yarema kumufasha imushyingira Adamu uyu munsi twageshyuwe n'aba bavandimwe babyiyemeje kurushinga tubifurije umugisha mu rugo rwabo ubuzima mutangiye ubu muzihanganirane uzajya gira intege nkeya undajya musabira ubuzima mutangiye ubu muzihanganirane uzajya gira intege nkeya undajya musabira uyu munsi twageshyuwe bw'aba bavandimwe bagirana
igishushanyo cy'ubukwe bwo mu ijuru ubwo Kristo azagaruka kujyana umugeni yagoye ibindura n'igishushanyo cy'ubukwe bwo mu ijuru ubwo Kristo azagaruka kujyana umugeni yagoye tuzatumbagira mu kirere dushagawe n'abamarayika tugashyumbe bwa Yesu n'umugeni we tunezerewe tuzatumbagira mu kirere dushagawe n'abamarayika tugashyumbe bwa Yesu n'umugeni we tunezerewe tugashyumbe bwa Yesu n'umugeni we tunezerewe. Nyakubahwa Sirasi, ni karibu rwose. Iryakunigaga noneho rivuge ryose uko ryakabaye ntacyo bitwaye. Urakoze Musabimana. Neza umuryango babwiye yuko hari ibaruwa hano y'umuryango mu nama y'umuryango yateranye byabaye ngombwa yuko hari icyo bagenera umwana nk'umwana abaye umwana mwiza akumvira ababyeyi akumvira umuryango. Niyo mpamvu nagira ngo mushyikirize iyi baruwa nuyipfundura neza urasanga harimo ubutunzi, harimo icyo ababyeyi bamugeneye kugira ngo bibuze kugira neza ubuhutse maze usome ugasanga ibyanditse. Murakoze cyane. Kandi ikindi Musabimana zirakora uyu mwana twaramureze ngombwa yuko hari icyo twamugeneye nanone, hari umwenda cyangwa se umukenyero kugira ngo ushyikirize urufunguzo urebe ufungure, harimo urufunguzo rw'uyu maze yaba ari bakuru be babyara be igihe bazaba baje kumusura bajya bamenya ahantu bazajya basanga umwana wacu. Urakoze cyane Nyakubahwa Sirasi. Reka wicaye gatoya ntegure humura ntabwo mutindira. Ubwibyo rero Nyakubahwa Sirasi, hano hari agatobe ka kizungu, aka karanuyiwe rwose, aka kitwa dufatanye, fatanya n'ababyeyi kurera bariya bana. Urabona ko byanditseho. Ubwo abo bana batangiye ndakwinginze ngo urubabere ijuru ritoya kandi data twese ruzaba urugo rukugaragaza muri karitsiye aho batuye kugira ngo abana yacu ababagendera bose bajye babona ko uri kumwe nabo. Ngaba bana natwe ubana buri muntu wese ugiye gushingura ibirenge hano yerekeza mu icumba mugeneye, reka byose uko ubishaka mu izina rya Yesu tugusabye, amen.